Muraho neza, mbanje kubasuhuza mwebwe muba mudukurikiye muri mu bice bigiye bitandukanye, ndetse abaherereye za Musanze ndetse na za Kigali, ndetse n'ab'i Rubavu n'ab'i Rusizi tutabibagiwe, bitewe n'uko ngiye kuri YouTube aka kanya nkahita mbona inkuru nziza cyane kandi ishimishije, ndavuga ati iyi nkuru ngomba kuba nayikoraho igashimisha Abanyarwanda. Rero akenshi na kenshi turi amafilime agiye atandukanye menshi cyane akaturyohera, bikaba ngombwa ko tuzanayafatisha bwa kabiri tukazisubiramo. Noneho ibintu bibaye ni ibitangaza. Niba wararebye Fast Furious ukareba igice cya mbere, ukareba icya kabiri, ukageza ku 10, noneho hagiye gusohoka 11. 11 rero ngibi ibintu tugiye kuvugamo by'ingenzi kandi aka kanya ugiye guhita umenya muri iyi filime. Kanda subscribe, wibuke no kuba wakora ku nzogera kugira ngo tujye tubana muri ibi biganiro. Wibuke no kuba wakora share na like kuko biba ari iby'ingenzi cyane. Reka tubanze twamamaze abadutumikiye ubundi tuze tubivuge byose hamwe, ni ibintu by'ingenzi cyane ugomba guhita umenya muri iyi video. Uri umunyamahirwe ubashije kuba wafungura iyi video ukabasha kuba wayireba. Iyi video irakureba kandi urasanga harimo ibintu by'ingenzi kandi muri wowe ukeneye. Muri Angel S Private Driving Company. Iyi ni kampani nziza cyane yizewe iri gukorera inaha iwacu mu Rwanda mu bijyanye no kuba bagukodesha imodokari. Ushobora kuba warirukanse ushaka ahantu wakura imodokari warahabuze, muri Angel S tugufitiye imodokari z'amoko yose, aho ukenera imodokari iyo ari yo yose ushaka tukayiguha ukayirirwana umunsi wose uyigendamo. Waba utanayizi kandi tukaguha umukozi ubashije kuba watwara imodokari neza cyane akirirwa ayigutemberezamo. Ku bantu namwe mwifuza gutemberana n'imiryango yanyu, ni byiza cyane, hano tubafitiye amamodokari menshi cyane watemberamo n'umuryango wawe wose. Kandi kuri ba bantu namwe mukoresha ubukwe mukaba mukeneye imodokari nziza cyane, muri Angel S hari imodokari nyinshi cyane zijyanye n'amakwe, aho ushobora kuhagera ugahitamo imodokari nziza cyane twaguha. Kuri ba bantu namwe mwifuza kuba mwatumiza imodokari mu mahanga, ni byiza cyane, muri Angel S izi service nazo turazitangamo, imodokari ikakugeraho kandi bidatinze. Kuri ba bantu namwe mwabitse perime mukaba mwarabuze akazi, muri Angel S turi gutanga service zo kwa applyingamo akazi, aho ukuba ufite perime yawe uza tukaguha akazi, nta kindi kintu bisabwa. Twandikire kuri iyi nimero ureba hano kuri WhatsApp ese cyangwa uyiduhamagareho. Ukeneye kumenya aho dukorera wahamagara kuri iyi nimero ese cyangwa ukanyarukira mu mujyi wa Kigali aho bita Kicukiro werekeza ku muhanda ujya i Gahanga. Wakoze cyane kuba wadukurikiye. Inkuru nzanye ni nziza cyane kandi n'Abanyarwanda ndabizi murayishimira cyane. Abantu benshi cyane muzi yuko ko hari umwami wa ruhago uzi gukina umupira kandi akaba anawubashije. Ese bibaye ngombwa ko agiye kugaragara muri iyi filime wabyifatamo ute? Ese ibi ni ibintu bitangaje cyane. Iyi video rero biratangaje bitewe n'uko Fast Furious igiye gusohokamo uyu mugabo bita Cristiano Ronaldo uzwiho gukina umupira. Iyi filime rero kugira ngo rero abashe kuba yayinjiramo, ngiye kubwira amafaranga bamuhaye kugira ngo akine muri iyi filime Fast Furious. Kandi ikindi noneho batubwira yuko ko Paul Walker yapfuye, ariko muri iyi filime se kubera iki naho agiye kugarukamo, ni ukubera iki? Byinshi cyane tugiye guhita tubisesengura aka kanya ubu tuvugana. Koko Cristiano bamwishyuye angana na biliyoni 32 kugira ngo azabashe kuba yakina muri iyi filime. Ibi ni ibintu bitangaje cyane kubona umwami ukina umupira se cyangwa umwami wa ruhago agaragara muri filime. Ni ibintu bigiye kwandikwa mu mateka kandi byakomeje kuba bivugwaho n'itangazamakuru yuko ese ruhago nta mafaranga zikigira, ese ko tuzi yuko ubundi akina umupira, ubu ngubu gukina filime kwa actinga azabibasha? Ibi ni ibintu rero byamaze amezi 2 rero barimo babimwigisha uko azitwara mu gukina filime. Kandi akenshi na kenshi n'ubundi iyi filime n'ubundi ni nkaho ari we izaba iri hose cyangwa ari we uri type nyine, nk'uko nyine de type. Rero abantu benshi cyane rero byakomeje kuba byagenda bibacisha urondogoro, bamwe bagenda bavuga yuko ko ibi ari ibintu bidashoboka kubona umwami wa ruhago akina filime. Ese abenshi bavuga ati imipira nta mafaranga ikibamo ku buryo aba agiye gukina filime. Ni ibintu bikomeje kuba byacisha ururondogoro abantu bose ku isi yose, ndetse wenda rusange ku isi yose, kuko ibi ni ibintu bisa nkaho. Byahaye ishusho abandi bantu itandukanye bitewe n'uko Cristiano tuba tumuzi ko akina umupira. Rero ibi nibyo rero abantu benshi cyane bari kugenda bagarukaho bavuga, ese kubera iki Paul Walker bivuga ko iyi video azayigaragaramo? Ese byaba ngombwa ko baba bafite undi muntu bashobora kuba bari gukoresha gusa nka Paul Walker? Birumvikana aba bantu iyo bakina filime bafatamo masike, wenda bakagenda bagacisha nk'indi masike imeze nk'indi y'undi muntu, wenda nk'ishusho bagenekereje nk'ifoto nyine, bakayikora neza ku buryo azabasha kwactinga nka Paul Walker. Kandi abenshi tumuzi koko iyi filime, muri filime muri Fast Furious ariho yapfiriye barimo bashootinga iyi filime, nabwo yahise yitaba Imana. Ariko ntago babashije ko bamwirengagiza cyane, barakomeje baramukinisha, bafata indi shusho y'undi muntu bamwambika kasike akazajya yactinga nkawe. Niba warabibonye neza, abonye ko abikora cyane. Rero ni nyuma y'aho bari kugenda bashootingira mu mihanda igiye itandukanye. Rero kubona Cristiano afite imbunda ni ibintu bisa nkaho bitangaje cyane se, cyangwa kumubona atwaye imodokari. Iyi filime rwose iraza iri itwika. Iyi filime biri kuvuga ko ntabwo izasohoka muri 2026, ahubwo izasohoka muri 2027, bitewe n'uko iyo bari gufata izi scene biba bisaba yuko babikora igihe kinini cyane kugira ngo babashe kuba bakora filime nziza cyane izakundwa kandi igakundwa n'abantu bose n'ingeri zose ndetse n'abagiye batandukanye. Ese bino bintu biragutunguye kuba nawe ubonye Cristiano filime agiye kugaragaramo? Ni byiza. Kora comment umbwira ati ni byiza cyane, nibinakunogera unasharinge iyi video kuko uraba ukoze cyane, kuko biratangaje rwose kubona ibintu nk'ibi ngibi bikorwa muri Fast Furious. Ntabwo tuba tuzi ko bazadutungura bakadukorera ibintu nk'ibi ngibi. None batuzaniye umukinnyi w'umupira agiye kudukinira filime. Abantu benshi cyane dufite amatsiko yo kureba Cristiano ukuntu yactinze muri iyi video. Rwose abantu benshi cyane dufite amatsiko kugira ngo turebe ibyo Cristiano yakinnye, turebe ko ari byiza. Ngiye twabanaga muri kiganiro rero aracyari Kwizera Jean de Dieu. Reka nkubwire ati kora like, ukore ku nzogera na subscribe kuko ari byiza cyane. Reka mbabwire ati rero mukomeze kugira ibihe byiza, n'abantu namwe mukomeje kwizihiza umwaka mushya muwizihize neza. Bye bye, ciao ciao.